hanyuma ubwo turi kuvuga kuri 2020 cyangwa se 2022 reka none tuvuge gato kuri 2021 nubwo tutarayikandagira abakristo benshi cyane cyane ko abadukurikira benshi ari abakristo cyangwa se abantu bemera imana abakristo benshi ndibaza cyangwa reka mbite bose bizi isomo hari isomo bizi byose wese aravuga ati byose kuba wenda 2020 yagenze kuriya harimo uruhare rwanjye nabigizemo nk'umukristo noneho kugira ngo 2021 itubere nziza mutumishe ako kantu ni irihe kosa twakoze 2019 byatumye twinjira nabi muri 2020 twakagombye kubwira abantu ngo bakosore kugira ngo byibura twinjire muri 2021 ibinarisaba tugire dute wari utubwiye uti rero abantu bose bagira umwete wo kubana n'abantu bose amahoro yego ndavuga nise birashoboka ko umuntu yabana n'abantu bose amahoro yagira ati ijambo ravuga ngo kurwanjye ruhande niba bishoboka kuvuga ngo niba bivuga ati bavuga ngo niba bishoboka kuvuga hari igihe bitashoboka kubera iki bitashoboka hari igihe ngensha ushobora gushaka amahoro yawe ariko ukabona umunyintambara kumva ati njyewe aho uzaca nuca hasi nzaca hejuru ariko ku rwanjye ruhande ugakomeza kugusanga urugero ati mwene data nyamara ushatse wambabarira kandi nkaba ndi gusaba imbabazi urwo ni uruhare rwanjye njyewe uyu yamoshereje uriya moshereje ku rwanjye ruhande abasanga nkabwira ati rwose ni uwo nakoshereje nkamwereka nkamucira bugufi nkamwereka ariko nabaye byambayeho icyo bikora amabara nyihangana uriya muntu ashobora kumbabarira cyangwa agakomeza umutsi akabyanga kumbabarira ariko ku rwanjye ruhande nashatse kubana nawe amahoro uwiteka yahise abibona ndetse icyose ashobora kuzategura ku rwe ruhande ntagifite mu ruhande kandi imana ibona ko mu by'ukuri urwanjye ruhande narukundira ntacyo ushobora kuntwara muri 2019 mu kinyarwanda aho 2019 mu gifaransa wabaye umwaka ukomeye cyane wari umwaka wuzuyemo intambara wari wuzuyemo ubwirasi nk'aha ngaha dutuye muri kino gihugu cya Mozambique umuntu ufite yabonaga yuko ashatse yagura n'abantu 50 ashatse ya n'umukara ufite wenda yawe mbese ufite amafaranga iwacu bavuga uzana mbongo uzana nyoso ufite amafaranga ufite byose ariko ufite amafaranga ntabwo agira byose rwose ni umuntu yaciye umugani yaribeshye amafaranga agura uburiri ntabwo uri bitatse amafaranga ashobora kwishyura dote y'umugore ariko ntiyigure umunezero amafaranga ashobora kugura umuti ariko ntugure gukira rero byose bigenwa n'imana nagenwa abanyarwanda bahamaze n'abana babo ati bigenwa n'imana imana niyigena sinari nzi icyo bisobanura nakumva nk'aho ari n'ibizina bimeze ukuntu ariko njye nsobanukiye ikinyarwanda niho naje kubimenya menye cyo umubyeyi ashaka kuvuga icyo ari cyo abantu barishimye hejuru y'abagenzi babo abantu basuzuguye bagenzi babo abantu bava ku mana hazamo intambara z'abantu b'imana mva mbivuge hose ku isi abari bahagaze umuntu yarahagaze neza mu mana ariko kubera yuko azamutse intera kubera yuko avunye udufaranga atangiye kuvuga ati njyewe yibagiye uruhare rw'imana atangiye kuvuga ati njyewe habamo intambara nyinshi tutajye duca ku ruhande z'amadini madini hose ku isi hose ku isi haba mu rwanda haba muri congo haba hano ho byaranze bijya no kuri youtube abantu bakubitana bari mbese ibintu bikomeye cyane ariko ibyo byose nawe uri imana abantu bagakenera ngo ubwatsi bwabo gutyo ntabwo wagira akantu ukabereka yuko ukabereka yuko rega ibyo mwigira byose ndi imana y'amatorero imana igize aho irabikora noneho irayafunga ufite umudiyakoni umuvugabutumwa umuririmbyi
numwana mutoya none mwese ninde nyirari urabona ku imana igeze donc nibwo nakubyeraga ni isomo bivuga ngo buri kintu cyose wabafana mugenzi wawe mu murimo w'Imana ikiguhesha kwishyira hejuru cyangwa kuba wasenye murimo w'Imana cya bugufi Imani shirwe hejuru. Hanyuma evangelist. Ndagira ngo dutandukanye aka kantu wenda turatsaba na papa dufashe mu buryo bw'ikinyarwanda cyiza kugira ngo abantu batabyitiranye. Nuko nange kugeza ubu nago ndabasha kubitandukanya cyane. Hari urukundo. Hari no kubana neza n'abantu n'uru. Hari igihe abantu bashaka kubivanga hanyuma ugasanga n'undi ntago bitanze umusaruro mwiza. Hari umuvuga ati ngiyewe Je ne m'échappe. Ah, tu dois. Alors, quand tu vas dans ma horo, aja chukwan. C'est bien. Donc, ni wa ondo fugango, nous tangan d'agira. Ah, chongutuka. C'est bien. Ako nonse mbure. C'est bien. Non, kuban je nha muva nom nizam fitanye. Doko. Kuban ha chumpana m'échappe. Alors, kona ni tu dois. Gutwa ni ma horo. C'est bien. Ni ma horo mundo shiche karis. Ya arukuntu rubigenje birino ntago twabitandukanya cyane uko twebwe iyo turi kuvugana tutuvuga ku bantu b'Imana urukundo rurisanzura urukundo rurabarira byose urukundo rukihanganira byose ariko ngo rwihangana kuko habaye mutuntu nyine yihangana gufite urukundo bitanuke naho nduvuga ngo nzabana n'uyu ngo ariko kuko nzi ko nyine ari ukuntu ameze sinzagira iwe kugira ngo tubane amahoro sinzasura Michelle nta nubwo muba mubanye neza ntabwo mubanye amahoro muririmbyi sinzi wabakangaye ni mwebwe muzi indirimbo ze zitanyarwanda mu kubana kwabo kwezi barahugura none kutandukanya ni ukuvuga ugiye gucamo Kristo gice kuva utandukanya amahoro n'urukundo do ni ibintu biri sekanze ntabwo biri paralele New Venice. Donc, il y a une vie parallèle. Il y a une chose qui est en train de se faire. Il y a une vie secante. Il y a une vie qui Donc, il y a une vie qui est en train de se faire. Il y a une vie qui est en train de se faire. Tu veux dire que tu ne peux pas faire de la chose. Il y a une vie qui est en train de se nabanye na neza mbese mubayeho nk'inyamaswa inyamaswa niba itazi kwiga mubanyemo nk'abantu bataziranye ntacyo mumariye ariko nta n'icyo gutwara urumva ko ntacyo dupfana ntacyo doko ntacyo amaze ariko nta n'icyo gutwaye mbese ntacyo dupfa nta n'icyo dupfana uko yo hari icyo dupfa uhita ugaruka inyuma ugaha agaciro icyo mupfana urabyumva neza none niba icyo mupfana yitwa Kristo niyo mahoro niyo rukundo kizava kubwo byanze bikunze ari cyo mupfana byanze bikunze hari cyo dupfana kiriya cyaje gihinduka ikibazo tugomba kugishakira umuti kubera yuko twese duhuriye ku kintu iki kimwe icyo bita Kristo Yesu nyir'urukundo umwami w'amahoro ariko niko bamwita ni nyir'urukundo nyir'urukundo umwami w'amahoro none ikintu musa kujya kureba ikiri kunyoreza kujya gushaka amahoro hamwe na mugabo ushaka jamari ni wa Kristo uri muri njyewe ati Michelle kamere yawe uriya musanze niwo mukoshereje ubwo umwuka wera ariwo Kristo Yesu arimo arantoka wagiye ugasaba uriya musaza imbabazi umwuka wera wankojeho nzasanga uburakari natesha uno mugabo mbese bwatangiye ku bwatangiye gusasira nawe yibuka ati ariko nubwo kariya kana kankoshereje ariko ndibuka ko igihe kimwe tugeze tubana neza cyama ngasanga nawe arimo arasenga ati icyama akazagaruka icyama mana ukazanga uriya mwana mu byo yakoze byose harimo n'ubupfu mana ndamusabiye imbabazi ikiri kumutera kumusabiye imbabazi ni cya kindi duhujeho ariwe bita Kristo Yesu uranyibukije hari itorero n'abana nigeze mbanamo n'abantu umwe bagahura ku munsi w'igaburo ryera bagatanga igaburo ryera ariko nta n'umwe ushobora gusuhuza mugenzi we umwe agasohoka ajya mu modoka ye agenda n'uwo agasohoka ajya mu modoka ye agenda haba iminsi mikuru umwe akavuga ati akareba abatetse ntiyabona ari bo ku ruhande rw'uyu nguyu akavuga ati sinarya ku biriya biryo gutyo kubera impamvu ariko umunsi umwe nyamana nyagora ku ngoma ibahuriza amasengesho
ndimo ndahamagara abantu bose muri 2021 numwe baze dusenge Imana amasengesho akora ibintu mutabashaga gukora amasengesho yoroshya amasengesho atanga amavuta agatuma umuntu warukomeye yoroha amasengesho atuma umuntu ababarira mugenzi wiwe akoroshya ubuzima duhuriye nibuka yari amasengesho mu masengesho ntabwo twahuriye mu giterane cyo cy'umweru yari amasengesho niwe ko wari umunsi wo kuwa gatatu Imana izanuyo Imana izananuyo ariko muri icyo gihe si njyewe wari ufite na gahunda ariko Imana yagize gutya isibiza umuntu wari ufite gahunda kandi yabitubwiye ku manywa ni groupe imwe twasenganagamo ariko mbishyira ngo nkunganire ariko nibagirwa hari ugeze uvuze ku kintu cy'amasengesho mpita nibuka neza neza moteri y'imodoka haleluya moteri y'imodoka iyo iri aho ngaho ikagira gutya bakajya bumva ibintu bikotagurana bikotagurana noneho bakaza kugira ngo uburyo kibashyiramo amavuta ahantu runaka aho ibyo babihurira bakahashyira amavuta ahantu bihurira bakahashyira amavuta akanya gato rwose akandagira wajya kumva kumva moteri irahumeka neza gake gake buhoro buhoro amasengesho rero mu masengesho ahindura ibintu byanze guhinduka atanga amavuta haleluya babantu rero Nanjye kubona numwe muri bo ntago na misi yose twamara sinigeze mubona ajya mu ahantu hamaze sinigeze mubona aze mu masengero ariko iryo joro nibuka iryo joro mana izariho umugisha rwose Imana yibuke mu ijoro ndaryibutse rwose ni ijoro ntazibagirwa muri Mozambique iryo joro reka mvuge ati Imana hari kundi nkwibutse kandi ndafashijwe muri aya masaha rwose abankurikire bumve ko nafashijwe iryo joro nabonye abagabo babiri b'ibikomangoma umwe yikubita hasi ararira undi yikubita hasi amaguru ya mugenzi we ararira umwe asaba umwe undi mbabazi undi asaba undi mbabazi bahuriye hehe mu gusenga uhereye ako kanya bahita bagendana umwe ababarira mugenzi we kandi umwe aba imbaraga za mugenzi wiwe n'undi aba imbaraga za mugenzi we ngo Imana imaze kubikora icyo gihe nari nyoboye hazuma umusaza umwe yuzura umwuka wera n'ubwo aracyuzura umwuka wera umusaza birantangaza muri iki gihe abasaza bakaba barota izozi ariko kubera ko abasore banze kuzura umwuka wera abasaza nibo bari kuzura umwuka wera umusaza ahita yuzura umwuka wera avuga indi umusaza kabisa sinshaka kumuvugiza ibi ariko ako kanya umusaza yuzuye imbaraga aravuga ati nari narabibonye imbaraga z'uyu ziri mu ruyu imbaraga z'uyu ziri mu ruyu nta mbaraga ziriho za Misheri wenyine mu gihe natakaje Jamari nta mbaraga za Jamari wenyine mu gihe natakaje Misheri rega hari ibyo ndashoboye kandi byinshi ariko umusaza afite nararibonye ashoboye noneho hari n'ibyo nawe adashoboye muri iyi myaka ariko hari ibyo nanjye nshoboye kuvuga ngo Yesu yavuze ngo imbaraga Imana ya buri mugenzi ya buri muntu ifashe mugenzi wiwe nari ndimo kuvuga ngo muri uyu mwaka 2020 icyatumye Imana ivuga ngo buri muntu agumiwe ni uko twasanze yasanze abantu barabyifuzaga kandi ngo icyo musaba nimuhasaba muzahabwa icyo mwashakaga Imana yabahaye icyo mwasabaga nta rukundo rwakibagaho wajya gusubiza mugenzi wawe ushaka kuneka amakuru ukajya gusubiza mugenzi wawe atari urukundo umufitiye ahubwo ushaka iki ushaka impamvu noneho Imana irabona yuko nta rukundo nta muntu ukizera undi nta muntu ugikunda undi yivuga ati buri muntu agume mu rugo rwe nk'uko mwabyifuza ariko niba dushaka gukizwa Tanzania hano Tanzania mbigeze bajya munsi y'uburiri se harasenze materaniro abaho amasoko abaho abanyeshuri bariga urumva bizingiye kuki hari jya muyobozi wabo yavuze havaga mu giswahili ngenda mukurikira kwa mu giswahili avuga urimi numva neza havuga ati haiwezekani mtu afungie watu nyumbani wataomba vipi tunamwamini Mungu aliye mbinguni haleluya kwizera Imana iri mu ijuru ko ishobora byose Imana ntabwo iri hejuru ya korona Imana ivura korona aratangaza aravuga ati twebwe muri Tanzania kunumvika imipaka yacu ushaka kwinjira niyinjire turamwemereye kuko twebwe umuti Imana yarawutanze ni amahoro buri muntu kubona mugenzi wiwe ati musurane munasenge n'Imana amasengesho ya Marie mukozi w'Imana Michelle rero nagira ngo dukomezeho tuvugaho ikindi kintu umugenzi wacu we tubajije ikintu tubatse abantu birashobora kubana nabo n'amahoro koko bakabana amahoro abantu bose bakabana amahoro abafite Yesu ese si ikibazo gikomeye ubundi yarabashije
gikomeye. Ikibazo gikomeye kandi gikomereye isi. Ariko nagira ngo nkubwire ngo niba kubana n'abantu bose amahoro bitagufobokeye ku rwego rwa cyangwa se ngiye bikaba bitancobokeye rwanjye ruhande n'ubugingo buhoraho dukureho. Ntabwo byashoboka niba nshobora kwibana ngiye ubwanjye ngenyine na Michel agashobora kwibana n'umuvandimwe agashobora kwibana nawe Jean-Luc ugashobora kwibana. Ntabwo Yesu yakaba yarigeze ava mu ijuru ashingura ibirenge ngo aze mu isi. Yaje rero gushaka no kuzi no yaje gushaka no gukiza ikintu cyari cyazimi abantu bari bazimiye nabanye n'abantu bakora ibya n'abantu baranirwa kubana n'abantu baranirwa kunganirana niba rero kunganirana kugira ngo abantu babane bose amahoro bidashobotse ubwo nuvuga ngo nta bugingo ubugingo nabwo tubwihore niba udashobora kubabarira umuntu wakwambuye reka tuvuge ku mafaranga kuko muri iki gihe abantu baraturya cyane reka tuvuge ku bantu bambura niba udashobora kubabarira umuntu wakwambuye ngo ubone waca bugufi nibura wenda biba bikunaniye kuko wenda ayo mafaranga ariyo wari ufite yonyine ariyo wari ukubeshejeho umusengera Imana azanayabone musabira Imana rwose imuhe agakiza ace bugufi ukaba wumva utamubabarira ngo nagende yaranyamuye isi yonyine no kubana nawe ubwo ni ubugingo ngufi nagusenze uzise reka nguce mu ijambo gato yego ndasa nk'umuntu ari abavangiye gato ndagira ngo mbahe umwanya muganire hanyuma ndagira ngo dukomoze ku tuntu ariko kera aho journalist nange singuciye mu ijambo yibaze nk'ijambo rivuga ngo ku rwawe ruhande wewe journalist ku rwawe ruhande ushakishe kubana na Jean-Marie na Michel ku rwawe ku mahoro Jean-Marie ku rwawe ruhande ashakishe kubana nawe amahoro nanjye amahoro nanjye ku rwanjye ruhande kandi wanyambuye n'amafaranga yawe nanjye ku rwanjye ruhande kandi ushakishe kubana kunuyu nuyu amahoro urabona ayo mahoro tutazayabona tubishatse ndagira ngo tubusobanure ho gato gato ariko umusa nkababwira abadukurikiye cyane yego turabukurikiye ari utuntu tubiri ngira ngo tuvuganeho hanyuma muhitemo natwinjiza neza muri message mwatuzaniye uyu munsi hari ugushaka amahoro hari no gushakisha amahoro bitandukanye ku tuntu gushaka amahoro no gushakisha no gushakisha amahoro mbabare mu tuntu tahantu ikindi cya kabiri hagati y'umuntu wahemukiwe n'uwahemutse ukwiye gushaka amahoro muri bo babiri n'indi sibyo mutuganirize kuri utwo tuntu tubiri ubundi dusoze ikiganiro murakoze uwahemutse n'uwahemukiwe ninde ukwiye gushakisha uburyo ki yaba bari uburyo cyangwa wenda gushaka amahoro no gushakisha amahoro gushaka amahoro no kuyashakisha none nge ndumva ari ibintu bibiri ariko biri ubundi biriho kimwe ariko birimo bimwe kimwe byenda gusa bifite aho bihuriye uwahemutse n'uwahemukiwe uwahemutse n'uwahemukiwe ninde washakisha amahoro ninde washakisha amahoro ubundi aba bantu babiri tugomba kumenya ese aba bantu babiri bose ni abakristo reka tuvuge ko bose ari abakristo niba bose ari abakristo bashobora kuba ari umukristo ariko kugabanukirwa n'ubuntu yego bigatuma uhemukira mugenzi wawe ariko nyuma yuko umaze kumenya yuko wahemutse ko nta kindi gishobora kukwemeza ko wahemutse atari umwuka wawe ubumuntu muri wewe warangiza kureba yuko wahemutse directement ndakeka ko aricyo gisubizo journalist yashakaga ko tubwira abantu ko umuntu wahemutse niwe ukwiriye kujya gushaka amahoro ariko none se nusanga wowe mukiye atari adashaka ko adashaka we atari mu mana yarabivuyemo oya ahubwo Michel hari ikintu kimwe ubundi aba bantu bombi ari uwahemutse ari no hemukiwe bose hari ufite amahoro icyo tubanza kubanza kumvikana ko ya niba hari ufite amahoro nange icyo kibazo nakibaza ariko nari nkuri gukibaza ni journalist nge rero reka tugisubizane no kuvuga kora ko twebwe turimo turabwira abatwumva ari umuntu tuvuge wanda mu mafaranga iyo umuntu yambuwe aba yambuye umuntu bombi ubusanzwe nta muntu n'umwe ufite amahoro muri abantu kwari babiri yego no kuvuga rongo bose bakwiriye kuyashaka ari naho twatangiriye tuvuga ngo umuntu wari wese mu rwego ruhande yakwiye kubana n'abantu bose amahoro nubwo nawe nakwambuye ariko nawe birakukwiriye kugira ngo nawe ugerageze urebe ukuntu nacogora kugira ngo nawe wigirire amahoro kubera ko nawe ntabwo uyafite wari ufite amafaranga yawe ntayakwambura ibyo wagomba gukora birapfa nawe usigaye uremera uvuze uti umuntu yaranyambuye kiriya gisambo ubwo nawe uri kugenda ugwa mu mutima nanjye ubwanjye nabaye igisambo niko naguye mu mutima icyo twumvikanaho twese ni uko ari uwahemutse n'uwahemukiye bose nta mahoro bafite bose barasabwa kuyashaka mbo icyo ndacyemera iyo ni faze a faze a faze b
ushobora kumpemukira nge nyafi fita amahoro ben okay niba wowe rero ngiye naraguhemukiye tujye narakwambuye ukaba ufite amahoro sibyo wowe niba ufite amahoro rwose ukaba wumva wowe nturi igisambo kandi ibyo ngo ntanubwo wibye sibyo ko wowe waribwe ariko niba kukwambura rero wumva cyacu byagutwaye ukumva ufite amahoro yawe giragize ugushoboye ubwo nanjye uyamo kuko ufite amahoro icyo nicyo rero umbabarire cyane cyane icyo deni unone wowe utinyuka unsange umpamagare mbyiri uti muvandimwe muhere data uzi ko wanyambuye amafaranga yanjye ariko ngende kureba nkasanga uguwe nabi nubwo rero wanyambuye ngende nshaka kukubabarira ariko ukagira amahoro ntuzakomeze no kwambura ahubwo ukambwira uti dore inzira yindi uzakomeza kunyuramo ntuzongere kwambura ntiwiheshe amahoro ayo mahoro ufite nawe ugerageza uyahe ku bandi bantu batayafite nicyo nari ngiye kuvugaho ijambo rivuga ngo umuntu atangi icyo afite aha hariya muri Matayo ibice 7 umurongo wa kawe umurongo wa 7 uravuga ati ombeni mutapewe umusebe muzahabwa mukomange muzakingurirwa mbese umuntu ashobora gusaba umwana yagusaba umugati ukamuhibuye umwana wawe yagusaba inzoka mbese bivuga ngo umuntu atangiye icyo afite umuntu afite itangiye icyo afite kandi icya mbere ngiye wenda urampemukiye cyangwa ndaguhemukiye icyanteye kuguhemukira ni iki umenye ko igiti kiriho imbuto nicyo giterwa amabuye icyo ni icya mbere kandi nta muntu usibye umuntu ushaka kwangiza nta muntu uhaze ujya gukubita imbuto z'abandi amabuye kugira ngo azirye ndashaka kuvuga icya ngaho weho ngewe mfite amahoro muri ngewe waranyoshereje urega y'umuntu agiye gukosa hari igihe akora umushinga wo gukosa akavuga ati ngiye kwereka umugabo ushaka Jamari uwo ndiwe kandi ubwo wewe iyo uri uracyari kunyiratira uriya mukumbu mishero amuzi amuhungu mishero rwose umuhungu mwiza uriya muhungu misheri uracyari kumvuga ibyiza ariko umutima namaze gukurangiza ndashaka kuvuga ibintu donc ndimo ndagupangira plan muri njyewe amahoro ntayo mfite ariko muri icyo gihe wewe uracyafite amahoro rero nuko nkuvuga iyo biranwije kujya ku karuba ukamde kuvuga ukamenya yuko Misheri uzi ko burya Misheri yafataga nk'inshuti Misheri ko burya agenda rwose sinzi icya mbere wewe nk'umuntu ufite imana ugarura amaso kareri bintu Misheri agufite plan Misheri agufiteho mbi bijyamura avuga ngo kwirinda biruta kwivuza noneho ugasama usubiye inyuma intambwe imwe kugira ngo wige umenye koko ese ibyo bari kuvuga kuri Misheri nibyo ese niba ari byo wige nawe umushinga w'uburyo wamufasha kumufasha si ugutandukana nawe ahubwo kumufasha ni ukumwegera ukamwereka yuko byarabaye icyo bikora ntabwo wari ubyiteze kandi uzi ko ugahita umuha n'ijambo Yesu yabwiye abigishwa be avuga ngo umuntu umwe yari afite umurima we w'imizabibu w'amasaka reka tuvuge amasaka niyo tumenyereye ngo warahinga abahinzi barahinga barabiba ariko bukeye bwaho asanga bagiye kureba basanga hamezemo urukumbi zikuntu yavuze ati nabibye iki amasaka hagaciro k'ibintu wabibye we kuza guha agaciro ibintu wasanzemo kuko nuwa agaciro ibintu wabibye ntabwo uri bubirandurane hamwe n'ibyo wasanze babibyemo utagize uyu muntu wawe mwakoranye uyu muntu wawe wakoranye na wagukoresheje uko umukoresha arambura n'uwakoresheje n'uwakoze nawe akambura byose birashoboka ushobora gukwambura uri bose wanjye cyangwa we bose ushobora kunyambura ndi umukozi wawe ikintu bivuga ni iki icya mbere ngomba guha agaciro ni ukureba uwo twahuye nawe bwa mbere reka tujye rwose ibintu byabuze mu muntu kwibuka akantu kamwe umuntu yagukoreye keza uhagarura amaso inyuma
ukagaha agaciro bihita bigufasha cyane kumuha imbabazi warangiza kumuha imbabazi ukajya no kumushaka kugira ngo mukomeze mubane cyane ko ubuzi kuba gihumeka imana yabikomeze ko umuntu ubwo gihumeka imbere haracyari byiza agufitiye nuko ngewe kabara ko nuko uvuga rero ngo ubundi busanzwe turimo tubwira abatumva badukurikiye ubundi busanzwe bari abantu babiri uwambuye n'uwambuwe nkuko twabyemeranyijweho bose bafite ikibazo bafite muri bo bose umwe ababajwe nuko bamwambuye undi nabageze ku rwego baramuhiga baramurega baramufunga bose bafite ibibazo noneho kandi ikintu gikuru tugomba gukurikirana muri ibyo ngibyo tugomba kubanza kureba ese ko twebwe ubwacu twebwe dufitanye ibibazo ubundi iyo tutajya kubona iyo Yesu atajya kuza ubundi ngo tumenye intego cy'iyo yamuzanye Yesu yaje kugira ngo abari babiri bahinduke umwe nkuko twatangiye tuvuga ngo mbese birashoboka ko umuntu ashobora kumugwa iruhande kubana n'abantu bose amahoro ngo turimo tubwira cyane cyane abadukurikiye muri iki kiganiro cyacu ntabwo twanirwa kuvuganya ukuri ngo tugiye guhata by'ukuri none ahangaha ngo duhate ngo wowe uwo nkuwambuwe ngo ibyawe ngo uhutiye uvuga ngo ngiye kubabarira ngo umuntu wakwambuye ntabwo ari ibintu byoroshye ni ibintu bikomeye kubona umuntu akwambura ibintu byawe yamara kubikwambura ukaba usabwa no kumubabarira koko rwose birakomeye ariko iyo turebye kuko ibiri mu isi byose n'ubuzima bwacu tubamo n'imyaka tuzahamara bibiliya irabivuga ikavuga ngo bimeze nk'ubwatsi bushiraho n'umubiri dufite n'ubuzima dufite ni nk'ubwatsi bushiraho ngo iyo bunyuzeho mu gitondo bwarabye wongera kubanya n'umugoro ugasanga bwarangiye n'ubuzima tubamo niko bumeze ni ukuvuga rero ngo dukwiye guha agaciro mbere na mbere uwaducunguye ko twacunguwe tugacungurwa kandi noneho kuzagira ubuzima tutazongera kugiramo imibabaro iyo yose ni imibabaro igenda iboneka mu isi kwambura no kwamburwa kubabarira abakwambuye nawe no kubabarira umuntu wakwambuye n'uwakwambuye n'abagabo basabwa kugira ngo ave muri ibyo yabireke ni ukuvuga ngo iyo yose ni imibabaro yo mu isi ariko uwaducunguye yaducunguye kugira ngo tuzakire iyo mibabaro ese iyo mibabaro urabona wowe uzayikira ute niba warambuwe ukaba wumva udashobora kubabarira umuntu ubwo ahora umuhigwaho na gatoki ku kandi ese iyo mibabaro urumva uzayikira ute wowe niba warakomeje kwambura abantu ukaba utaca bugufi ngo basabe n'imbabazi ubishyuye kandi basabe n'imbabazi wumva iyo mibabaro uzayigumamo gute niba uziye uzakomeza kwambura no kwiba hano kutaziba imyaka ngo irenga ijana niba uzakomeza nawe kwamburwa ko bazakwambura ukazahinda usaza ko uyu munsi warona ureba nandi uko ngana uko nguko ntamburwa kandi ko natangiye kwamburwa kuva kera nkavuga noneho nzabyinda ntibyemere birasaba ikirere birasaba kucakisha uburyo kitwebwe twese twashaka uko twabana n'abantu bose amahoro buri muntu umwe mu rwego ruhande bishatse kuvuga iki bishatse kuvuga niba ari nawe wambuwe nawe birashaka ko ari wowe ugerageza ugusuhuye kugira ngo uzane amahoro mu bandi bantu niba ari nawe wambuye birasaba ko urebye icyitegererezo kirisitu umwami w'abami waje mu isi kugira ngo n'abambura be gukomeza kwambura biragusaba ko nawe uba umusemburo w'ibyiza ukareka kwambura ugasaba nawe wambuye imbabazi imana dufashe kandi imana iturengere kuvuga ngo turimo rero tugera ku musozo nk'uko uwacu yahoze atubwira biba byose turagiye tuza no kugera ku musozo ngewe nagira ngo wenda ndase ku ntego tujye tugera ku musozo tumenye mbese ubundi iki abo bantu ibyo bintu biri mu isi byaturutse he byaje bi iyo dusoma ijambo ry'imana mu gitabo cy'itangiriro wenda turasoma hano igice cya kabiri igitabo cy'itangiriro igitabo cy'itangiriro igice cya kabiri umurongo wa 18 turagera no ku murongo wa 19 kandi Uwiteka Imana iravuga iti si byiza ko uyu muntu aba wenyine reka muremere umufasha umukwiriye Uwiteka Imana irema mu butaka amatungo yose n'inyamaswa zo mu ishyamba zose n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere byose ibizanira uwo muntu ngo imenye uko abyita kandi uko uwo muntu yise ikintu cyose gifite ubugingo aba ari ryo riba izina ryacyo Imana idufashe kandi Imana niturengere iyo dusomye kuvuga ngo aho hantu haravuga ngo Uwiteka Imana izana uwo mugabo imushyira muri iyo ngobyi ya Edeni imuha kondisiyo iramubwira iti uzajya uba muri ibi biti uzajya uba muri iyi ngobyi ya Edeni
ibi biti biri aha ngaho uzajya ubiryaho unabihingire ariko ibi ngibi runaka ntukajye ubirya birabujijwe Imana dufashwa n'Imana tuyongere icyo nari ngendeye kuvuga nuko ngira ngo tudatinda wenda umuntu ajya gusoma tugatinda nari ngendeye kuvuga ko Imana yaremye umuntu yamara kumurema umuntu ikamuha akazi iramubwira iti uzajya uba muri iyi ngobyi uhingire ibiti byo muri iyi ngobyi numara rero kubihingira ujye urya ibi ngibi biriya ntukabiryeho nari ndimo kujya ngo nkubwire ko mbere na mbere Imana yo mu ijuru ihamagara umuntu uyu nguyu yaramuremye imuhakaze abihamagaye nabo iyo ihamagaye umuntu nawe imuhakaze ikamuha aho ashobora kurenga naho adashobora kurenga ni ukuvuga iki rero ni ukuvuga ngo nk'uko twari turimo tuvuga tuti mbese umuntu ashobora kubana n'abantu bose amahoro icyo umuntu mbere na mbere agomba kubanza kwitaho ni uko Imana yakuremye ikaguha umurimo ikaguha akazi ngo ukore umuntu wari wese Imana yamusize hano mu isi kugira ngo akore iyo ukoze rero ukora ibikwiriye ibyo rero bikwiriye bizatuma ushobora kubana n'abantu bose amahoro